Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si yasashimwe ndabasubije mwese abari mu nzu y'Imana nabazo ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mwizuna rya Yesu Imana yohe migisha tugeze umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza hamwe n'Imana yacu kuko Imana iri kumwe natwe tuba twishimye tuba dufite ibyiringiro tuba tuguwe neza tuba turi mu mutekano kuko Imana nyine biri mu ruhande rwacu reka dusenge urakoze mwami wacu Yesu tugushimiye cyane kuduhaye umwanya wo kumva ijambo ryawe ngo wigishe ubwoko bwawe bw'igikoresho cyawe utambutse ubutumwa bwawe kandi ugere kuri buri wese ubwire icyo bukora ku buzima bwe no ku buzima no ku bugingo bwe kugira ngo umuntu wese agubwe neza mu buryo bwose nsabira abafite ibyifuzo bose buri wese umubere igisubizo ku cyifuzo cyose kandi nongeye kwibuka n'abarwayi kugira ngo bakize kandi gushime ko ubikoze gushime ko bakijije mu izina rya Yesu amen tugeze umwanya mwiza wo kumvira muri Imana uyu munsi turasoma ahantu hagufi rwose hano mu Batesalonike ba mbere igice cya gatanu umurongo wa 18 aravuga ngo mu bibaho byose muhore mushima kuko ari byo Imana ibashakaho muri Kristo Yesu. Ni ijambo rikomeye cyane ivuze ngo wewe byose muhore mushima mu by'ukuri hari umuntu wabyumva akavuga ati ntese semi uri kuvuga ibintu bitafasha kuko muri iyi si hari byinshi mu by'ukuri bitubangamira cyane ku buryo Satani we aba yumva ari byo wahora uvugaho tuvuge nk'umuntu urwaye kumbwira ngo nashime ntabwo biba byoroshye kubwira umuntu wapfushije ubukwe ngo nashime nawe mu by'ukuri biba bimubangamiye cyane mu buryo busanzwe kubwira umuntu wapfushije ngo ushime mu by'ukuri nawe biba bimubangamiye kubwira umuntu wahombye ari umucuruzi ngo nashime nawe mu by'ukuri umubangamiye cyane kubwira umunyeshuri watsinzwe ngo nashime abanyamanota mabi mu by'ukuri nawe yumva umubangamiye cyane kubwira umuntu ufite ibibazo bitandukanye ibibazo by'ubukene ibibazo by'umutekano muke ibibazo mu ngo ibibazo mu buzima busanzwe ibibazo mu kazi kubwira umuntu ngo nashime mu by'ukuri aba yumva amubangamiye ko Satani we narashaka ko buri gihe tubona ibintu mu buryo tubangamiwe kandi tugaheranwa nabyo ariko ijambo ry'Imana uyu munsi rije rivuga ngo mu bibaho byose muhore mushima mu bibaho byose muhore mushima utitaye uko ibintu bimeze utitaye kubangamiwe utitaye uko ubuzima buhagaze uyu munsi utitaye uko abantu bagufata uyu munsi utitaye ku mpamvu zose zishoboka n'izidashoboka uwiteka ari kuvuga ngo mu bibaho byose muhore mushima kuko ni byo Imana ibashakaho muri Kristo Yesu kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo kuri buri kintu cyose ushime nta mpamvu n'imwe Imana iri gutanga byo kudashima buri kintu cyose Imana irashaka ko ubonamo amashimwe aho kwibonamo ikibazo aho kwibonamo impamvu zo kwivovota uwiteka kuvuga ngo mu bibaho byose mushime uko bikubayeho kose ushime uko ubuzima buhagaze uyu munsi kose ushime uko uri kwiyumva none aha wumva ijambo ry'Imana ushime uwiteka ntabwo yitaye ku bindi arashaka ko ushima umushima
hari abantu batanze ibyifuzo basenze Imana bakaba batarashubijwe bagitegereje hari n'ababashubijwe mu buryo batari bategerejemo gusubizwa ariko muduhe dushima kandi batarasubizwa mukwiye no kumenya yuko amasengesho yanyu yumviswe ushobora kubwira umuntu akibagirwa ushobora kwandika ibarwa ntihigira aho igomba kujya ariko iyo uzamuye isengesho ujye umenya ko igihe cyose usenze mu izina rya Yesu ujye umenya ko isengesho ryageze mu ijuru kandi ko ryumviswe nubwo utarasubizwa bwose umenye ko isengesho ryawe ryumviswe ubuzima nabwo bujya butujyana mu buryo butandukanye mu by'ukuri umuntu akabona yenda hamwe ntabwo abangamiwe n'ubuzima ariko burya Imana yo ifite impamvu zayo impamvu z'Imana dushobora kutazimenya ariko ntabwo wazitandukanya no amasengesho wavuze ntabwo watandukanya ubuzima bwawe uko bimeze witandukanye use nkaho wumva ko amasengesho yawe aje ari ikinyuranyo cy'uko wasenze ahubwo Imana ifite impamvu zayo tudashobora gusobanukirwa uyu munsi ariko kubakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza Imana ibifite uko yifuje uko ibintu bigenda yenda wo ukabibona mu buryo utarutegereje ariko Imana ifite impamvu zayo udashobora kumenya kuko ziba zizwi n'Imana ubwayo Imana ikaba ishaka ko buri gihe duhora twuzuye amashimwe tutitaye uko ibintu bihagaze ni umwitozo ukomeye ku bakozi b'Imana ni umwitozo ukomeye ku bantu basenga ni umwitozo ukomeye ku bantu bakijijwe ariko niko bimeze niko bigomba kumera kuko Uwiteka ashaka ko duhorana amashimwe igihe cyose uko tutitaye uko ibintu bihagaze uyu mwanya hanyuma yo gushima ni itegeko gushima Imana muri byose ni itegeko turabitegetswe ntabwo ari ukunegosiya ngo mana ngo nubwo yavuze ariko urabona ko kamemaho ibintu bigeze uyu mwanya urabona ko nta mpamvu yo gushima oya ni itegeko ko tugomba gushima Imana igihe cyose uko byaba bimeze kose tugomba kubyumva nk'umukoro twahawe kandi kuko twahawe n'Imana tukanawishimira ntitubabare dore tufite umushiha kuko Imana idusaba kugushima kandi dufite ibibazo kwiye kugira umushiha mu Mana ahubwo twishimira ubushake bw'Imana nubwo twa tutasobanukiwe impamvu yabwo hanyuma rero kandi gushima Imana mu by'ukuri birashoboka ni ikintu gishoboka ntubifate nk'ibintu bidashoboka ngo nguraho pasa ari kuvuga ibintu bikomeye ari kuvuga ibintu byo gushima Imana kandi dufite ibibazo dufite ntitwashubijwe ko tutashakaga none kutwigisha ngo dushime Imana igihe cyose gushima Imana igihe cyose birashoboka gusa nyine birasaba nanone kuba mu Mana tugasaba nyine imbaraga ziva ku Mana kugira ngo tubibashe kuko nibyo Pawulo yavuze ngo nshozwa byose na Kristo umpa imbaraga dushozwa byose na Kristo umpa imbaraga birashoboka rwose ko twashima Imana igihe cyose ikintu mugomba kumenya ntabwo ntabwo Imana ishakisha impamvu zo duheranwa n'agahinda ntabwo Imana ishaka duhora mu gahinda cyangwa se kutuba mu gahinda nubwo ko uko byamera kose uzabisohokamo ibyo uri gucamo uyu munsi ushobora kuba utishimye uyu munsi ariko ejo uzishima ntabwo Imana yaduteguriye kutubabaza ntabwo Imana yaduteguriye kuba mu gahinda ntabwo Imana yaduteguriye kuba mu buzima bubi ntabwo Imana yaduteguriye kuba mu bukene budashira ntabwo Imana yaduteguriye guhora na gahinda ahubwo umenye ko uyu munsi nubwo waba utishimye ariko ejo uzishima bityo rero mbere y'uko nishima ejo shima Imana uyu munsi kubera ko Imana izi ibyo guteganije byiza kuko ntago uko umeze uyu munsi
ariko uzabameze ejo byanze bikunze imana igenda ishaka uburyo inezeza abana bayo uyu munsi nubwo bimeze gutyo shima imana kuko imana ihishiye imana ikubikiye impamvu zo kwishima zirahari no gutazibona nonaha ariko ejo zishima satani ntakubwire ngo urabona kutishimye urabona kubabaye none rohere managahinda ihebe cika intege oya abo nabajwe y'umwanzi ahubwo mvuga satani ngo umubwire uti nubwo uyu munsi bitemeze neza ariko ndashima imana kuko niko nigishijwe ngo nshime imana ngo duhe dushima igihe cyose satani umubwire uti nubwo uyu munsi bimeze gutya ariko ejo nzaba nishimye ariko nubwo bitaragera aho ngaho ndashima imana uyu munsi ngitegereje ku bintu binahinduka ndashima imana uyu munsi imana ivuga ngo mubibaho byose muhore mushima kuko ari by'imana bashakaho muri Kristo Yesu nibyo imana dushakaho muri Kristo Yesu imana dushakaho amashimwe igihe cyose nubwo ibintu byabimeze gutyo kandi bizeye ko imana ibasha guhindura amateka imana ishobora guhindura amateka ukumeze nonaha mwisaha ikurikiyeho akaba atari kumeze imana ishobora guhindura amateka ukumeze muri iki cyumweru akaba atari kuzabumeze mu cyumweru gitaha imana ishobora guhindura amateka ukumeze muri uku kwezi akaba atari kuzabumeze mu kwezi gutaha imana ishobora guhindura amateka ukumeze uyu mwaka akaba atari kuzabumeze umwaka utaha ibintu bikazaba byiza cyane ukazatangana cyane ukavuga uti yemwe koko duhe dushima imana mubibaho byose dushima imana kuko imana ibifite ibanga imana ifite icyo ikubikiye imana ifite ukuntu ikubikiye umunezero n'ibyishimo byinshi ejo hazaza imana ifite ukuntu iri gutekerezaho amanywa n'ijoro kandi imana izabikora kuko uri umwana w'imana urakijijwe usenga imana umunsi umwe uzaba ufite amashimwe atari uyu munsi ariko n'uyu munsi nabwo shima imana kuko imana mu kuvuga ngo mubibaho byose muhore mushima kuko ari iby'Imana idushakaho muri Kristo Yesu urakoze Mwami Yesu iri ni ijambo ryawe rije rijya ku bantu batandukanye hariho bari mu bihe byiza mu buryo busanzwe bw'ubuzima hari n'abafite ibigeragezo mu buryo busanzwe bw'ubuzima ariko twese tubwiriye hamwe nk'abana bawe ngo duhore dushima ndagusabye rero Mwami Yesu kugira ngo ushoboze buri wese kwakira iri jambo kandi yumve ko ari ngombwa ko agomba kugushima kuko umubikiye ufite ibanga ku bana bawe ufite ibanga ku bakozi bawe kugomba kubanezeza abatanezerewe uyu munsi ejo uzabanezeza Mwami Yesu abari mu bihe by'ibigeragezo uyu munsi nabwo ubahe gushima kuko ejo bizaba bimeze neza mwana iri jambo uriherekeze urikomeze kandi ifashe ubugingo bwa buri wese byambaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yawe